Aleluia. Alguém como sabe. Turasubiramo igitero cya nyuma. Mu bantu batari gukomera ndimo. Abo bose bagiye bavuga ngo bazamwita shanga ndagiraho ni nkanje babikuyeho. Hanyuma ndasaba ababyeyi banje bari hano bose. Nabonye pa mudogo yaje na shanga. Namuzeye papa n'abandi bose. N'umutware wiwe. Ababishoboye bahaguruke tuvuge ngo maze mwisi yagizwe nsha. Sawa. Tuzabayo dusugiye. Kweri kwa Mungu. Sifiwe sana. Abantu bose bave hasi tuvuge ngo tuzabaho dusugiye. Nta munsi washanga wo gutaha kwiwe mu ijuru woba nabi. Agomba kuba igitaramo cyiza cyiza kikika kubera ko ni umukozi w'Imana yatashe mu ijuru kandi yakoreye Imana. Abantu dukorera Imana, dukorera ijuru kuko rirahari. Tuzamura amaboko dutere haleluya. Haleluya. Ibyerekana kuza kwe birihuta kuboneka. Haleluya! Haleluya! Twongera tuzamura amaboko. Asifiwe sana. Asifiwe sana. Bave hasi bakoma amashi. Haleluya. Koma amashi urupfu tugwirukane mu izina rya Yesu. Curanga. Je vais la reprosmer la grâce. Asim!
misi yagizwe nsha Hallelujah, we're Peter Paul.
kane twabuze igitaramo egeresaga mikoro bandi bumva izwavu mwangu bita sisi sinavuga ico yesa mpokeje kwe ndashaje Stefan nakane bara dukubiriye cyo ndavuga se kundi gute batugize umuntu basaba mwanamira bivanye nuko yarate ukundi ko twanamiye nyabaruta kwe sinababajwe nuko yafuye kuko naje ntegereje gufa habe naje nafushije bashiki banja nababajwe gusa n'ukuntu tumwanamiye naho gufiko yafuye ariko mbabazwa n'ukuntu ariko data azi gukuranya ibi akaburanyije igihe cyana kane agikaburanya bambika imyambaro yera barayikoreye Muneze tuzi ko turi banyokoromeya tuje aho nyakarama twagufasha kurira togarura nyabaruta abanyabyinshi si benshi kwise borira togarura nyabaruta ya abasita ni banyirarume banyirarume bo mugarura ya ubwo narira ntacho yo kore nyina ndotira ni umva marira naje urire kurira si uguhanguka n'ukubabazwa n'umubiri ku mubiri ugiye irungu ariko mu mwuka revera Jean Paul mu mwuka simwebwe muzamutubwira ngo nyuma yo gupfa hari ubundi buzima none uwo babada ukagera ngahantu wo guta nkifahamu kandi ari wowe reza uzutubwira hejuru y'umuzuko paste muneze hariya mafurere kimuzi ko gupfa no kuzuka guhariya none ko kwa matubabara nyabaruta nkufuye buherehere kandi tuzi ko nyabaruta nyirizina apana nyabaruta uyu wagira nyabaruta waremwe neza originalite ya nyabaruta arahari sema heme eh Furaha ya munezero ile Mungu amekupea itabaki sema amen. Reverend Munyamahoro wayoboye gira nki metere zitatu zo gusubira banza umve tusamire muri introduction banza umve ugira metere zitatu zo gusubira inyuma niho twanamye nyabaro tuzi cyaka igandaro twaza dukora hariya munsi y'ihema kwa munezero ni iki ngiki twari dukwiye gukora tukaririmba ngo bambika imyambaro kuko bagize batumvishe shimi imana ko yahamije nyabaruta nk'umukristo none reverend shimi imana yohamya nyabaruta hese ari he mwira wanje reverend nawe twasaranye nabonye twatugira kandi sanze reverend wohamya nyabaruta nk'umukristo mwiza twamere tukamuririmbira karindwa niba yarakundaga zaharirwe ureke tuzitere turi nk'ijana tiyage zabwiriza ariko yage zatera zaharirwe tuzitere nicyo nyabaruta yakundaga tuzitere isi y'umwijima n'isi y'umwuka bimenye ko umuntu w'umukristo yatashi wawe sema ime none nifa mwira wanjano paste nina chairman mu karere yigeze kuba nk'umuyobozi nofa wondirira nk'umuntu utazazuka ukristo nafa mke muzamurira ariko musige ikintu ziringi ariko uratubwirije da gapfa agafanki nk'umuntu utarabyaye mu buryo bugaragara buri materiyeli agasiga abakobwa n'abahungu ariko agapfa si nguyu nyabaruta asize ba nyirasenge bo mu buryo bw'umwuka apana abandutira bo ba nyirasenge bo mu buryo bwa network reka nanone tuzire niho haho nyine tuzire twiyegereza muyomba yigiye y'imetere zitatu subira ucurange beya nubwo ari nyogosenge sha ucurange nguhaye ucuranga hatashe umukristo curanga ningengene uzuzosigundi mwembe ariko umunsi azagenda uzacuranga uhaye urira tuguhe imoshwaro wihanagura ariko
uvuga ngo uwera aratashe fani 2000 twawana imani jamen amen Salanga ya forma. Dime la sombra.
bidukoraga data we aho tugeze muguma bwo kusubiramo bwana sifiwe sana nabongere atukuzwe tuzamura imana cyo nabongere binguni injiasi mwijuru ni igihugu cyacu tuziye mu amahoro mugihe tuzakigeramo tuzaba kuhimbaza imana hasaba kuhimbaza imana hasaba kuhimbaza imana We'll be right back.
Make us. Oh yeah.